Muraho neza nshuti dusangiye uru rubuga rwa Wellington Academia. Amahoro, imigisha n'urukundo by'Imana bibane nawe, kandi imigisha uhoraho atanga ndayibasabiye. Rero tugeze ku mugani wa Rwabuze Gica. Habayeho umugabo akitwa Rwabuze Gica, maze igihe agiye kubyara abyara ibyo ntazi. Inyombya, akurikizaho incwima, akurikizaho ikibugu n'ifuku n'igitagangurirwa n'isazi n'urushishi n'igikeri n'inkomyi n'inkuba. Aho bose n'abana yabyaye nibo baje kwitwa ibyo ntazi. Bukeye Rwabuze Gica rero agiye gusaza araga abana be. Inyombya yiraga ubutware, incwima yiraga kuragira inka yari atunze, ikibuga kiraga kujya kizishorera, igitagangurirwa kiraga gutega, isaza yiraga gutata, urushishi ruraga kujya rutabara rukarwana, naho igikeri akiraga kugomerera amazi, ifuka yiraga gufukura amariba, inkomyi yiraga gukoma, ngo icyo ikomye cyose kizibukire. Rwabuze Gica rero amaze kuraga abana be bose arasaza yitaba Imana. Bukeye rero inkuba iraza isanga inka zari mu rwuri irazinyaga. Incwima yari ziragiye iraza iti: "Inka zacu inkuba yazinyaze." Abana bose baraterana bati: "Turabigenza dute ko ari nta wakurira ngo agere ku ijuru?" Igitagangurirwa kirihorera maze kiragenda gishaka urwego, kimaze kurubona kiraza kibwira inyombya kiti: "Ngwino dutabarire inka zacu." Inyombya iti: "Tuzagezwaho n'iki?" Igitagangurirwa kiti: "Urwego ruzatugezayo ku ijuru ndarufite, ngwino tugende." Byose rero biraterana, igitagangurirwa cyikorera urwego kijya imbere, biragikurikira bishinga urwego. Nuko igitagangurirwa nk'uko cyari bakurikiza inama cyari cyabagiriye, nuko birurira bigenda bigera hejuru cyane. Ngo bigeremo hejuru rero biza kugira inyota, igitagangurirwa kinanirwa kuzingura urwego n'ibindi birananirwa, mbese urugendo ntirwaba rukibashije gukomeza. Igikeri kiti: "Nsubiye hasi mvoma amazi nyabazanire, noneho tumwe dushira inyota, hanyuma dukomeze urugendo." Kiragenda kiravoma, kizamukana amazi, bimaze kunywa bikomeza kurira, biragenda bigera ku ijuru, bisanga ijuru ridadiye. Nuko inkomyi irarikoma, ijuru rirakinguka, bibona aho binyura, biragenda bigera kwa Nkuba, bihagarara ku irembo, birahamagara biti: "Yemwe bo kwa Nkuba!" Baritaba, haza n'umuntu uje kureba abahamagaye abo ari bo, asanga ari ibyo ntazi. Biramutuma biti: "Jya kutubwirira Nkuba aze tubonane." Umugaragu aragenda abwira Nkuba ati: "Ku irembo hari ibyo ntazi ngo biragushaka." Nkuba ati: "Ibyo ntazi ni biki?" Umugaragu ati: "Ibyo ntazi bimeze bitya na gutya na gutya." Arayibitekerereza uko yabibonye, ndetse abivuga mu mazina yabyo. Nkuba aratangara ati: "Ibyo ntazi bigezwe n'icyaha, kandi nari nzi ko bitazabasha kubona amaguru abigeze aha." Isazi iba yagurutse igwa ku mugaragu waje kubireba ngo ijye gutata yumve ibyo umugaragu abwira Nkuba. Nuko Nkuba abwira umugaragu ati: "Genda ubibwire ngo ndahari ariko ntahari, mbese amagambo make ubihakanire." Isazi ubwira bumva. Umugaragu ati: "Nimuze tujye kubacumbikira, nubwo Nkuba adahari muzabonane ejo." Biragenda arabicumbikira. Isazi nanone ikomeza kumugendaho ngo ijye yumva inama bajya biherereye iwabo. Kubabwira abajya kuzimanira ibyo ntazi ngo bashyiremo amarozi yo kubyica. Isazi iba yabyumvishe, isubirana rero na wa mugaragu, ibwira bene wayo iti: "Icyo batashyizemo uburozi ni amata, naho mu byo kurya no mu nzoga barashaka kubibategeramo, muramenye ntimubikoreho." Nuko ibyo ntazi byinywera amata, ibindi birabimena. Mu gitondo bibyuka bijya kwa Nkuba, birahamagara biti: "Nkuba naza tubonane." Isazi ubwo yibereye kwa Nkuba mu nzu irimo iratata. Nuko Nkuba ati: "Ibyo ntazi byakize bite uburozi?" Nkuba araza abonana nabyo. Inyombya iramubwira iti: "Inka zanjye wazinyagiye iki?" Mwibuka ko inyombya rero yarahawe kugeza iragira, niyo yarazwe kugiragira inka se wabyo yari atunze. Nuko ni nayo kandi ngo yari umukuru wabyo, urumva ko byose ntibyari kuvuga. Umukuru nyine niwe uvuga, niwe wari umukuru w'umuryango. Nibwo urumva niyo mpamvu yabajije rero. Niko kubaza ati: "Inka zanjye wazinyagiye iki?" Cyangwa mu yandi magambo, "Inka zacu wazinyagiye iki?" Nkuba ati: "Nta nka zawe najyanye. Dore muri benshi, nimuzigenze hose muri iki gihugu, nimuzibona muzazijyane, ndetse nzabaha n'inka y'uko naba narababeshye." Nkuba yisubirira mu nzu, ibyo ntazi bisubira mu kiraro, ku kiraro nyine. Ku kiraro, ku bakiri bato nyine, ubwo naho abantu babaga bacumbitse. Isazi ijya kwa Nkuba kumva ibyo bari buvuge rero. Yumva bavuga ishyamba inka zarimo, bati: "Nimureke bizikurikire, ntibizamenya aho izo nka ziherereye." Abandi bati: "Nimureke bwire tubitwikire mu nzu. Ubwo se kandi birananira n'umuriro ko tuzi byananiye amarozi?" Isazi iragenda ibwira bene wabyo imihigo yo kwa Nkuba barimo. Ifuku iti: "Nimubihorere, ndabibashoborera. Ndacukura umwobo, nitubona baje gutwika twicokemo, dutunguke inyuma y'urugo, batwike inzu yabo, hanyuma twebwe turokoke gutyo." Nuko ifuku bayemeranyeho inama, ifuku iracukura. Kwa Nkuba baraza baratwika, ibyo ntazi bibonye umuriro watse byicukiza muri wa mwobo, bitunguka inyuma y'urugo. Mu gitondo ibyo ntazi birashinze ari bizima. Mu gitondo Nyongera nk'umukuru w'umuryango yohereza Inshwima n'Ikibogo kugenza izo nka zari ziri mu ishyamba. Uko isazi yari yabibatatiye, yabibabwiye, biragenda bihageze abashumba barabyirukana. Urushishi ruti: "Henga nanjye njye kwibonanira na Nkuba, maze yogerera ndebe ko yaza kubona aho ahera twima za nka zacu." Urushishi ruragenda, no mu nzu rusanga Nkuba aryamye. Rugeze ku musego ruhasanga igicuma kirimo inzoga n'umuheha. Rutondagira umuheha, rugeze hejuru yawo rurahahagarara. Nkuba agiye gusoma inzoga, rumujya mu kanwa, afata mu muhogo, yumva arababara. Ati: "Nsomye inzoga, none sinzi ikimbabaza mu muhogo." Ariko komora, urushishi rwanga kuhava, bimuviramo indwara ikomeye, umuhogo urabyimba. Abapfumu baraza bararagura, bavuga ko agiye kwicwa n'ibyo ntazi byamuteye. Barongera bati: "Nkuba azabikizwa n'uko abihaye inka zabyo n'inka y'ubusa yo kubihongerera, akabona gukira." Babibwira Nkuba. Buracya atumiza inka zabyo kuko ari esheshatu n'iya karindwi y'icyiru. Nuko urushishi rurarekura, rutondagira, rwisangira bene warwo aho bari baherereye. Ibyo ntazi rero birataha, bisanga ijoro ryarasubiranye. Inkomyi irongera irakoma, ijoro rirakinguka, birahita bigera kuri rwa rwego aho byari byarasize, biramanuka n'imuhira. Bihageze bihamagara abagore babyo ngo bazane ibyansi bakame. Bamaze gukama, inyombya iti: "Aya mata ni ay'impundu, ni njyewe uyajyana kandi ni njyewe mutware." Igitagangurirwa kiti: "Amata ni ayanjye, njyewe wabahaye amaguru abageze mu ijoro." Igikeri kiti: "Amata ni ayanjye, jyewe wagiye kuvomera amazi mwarembye mutakibasha kugenda." Inkomyi iti: "Murabeshya, nimureke iby'amaguru n'amazi rwose, ni njye wabatandukanirije ijoro, mwajyaga kurinyura he?" Isazi iti: "Cyo se ni njye wabakijije bagiye kubica, nkababurira, mbabera intasi? Inka si njyewe wazibarangiye ahantu zari ziri? Amata ni ayanjye." Ifuku iti: "Iyo ntacukura umwobo ntituba twarahiriye muri ya nzu? Amata ni ayanjye." Ishwima n'ikibuga kiti: "Twakurikiye inka mwatinya, tuzisanga iyo zari ziri aho ngaho mu mashyamba. Amata ni ayacu rwose." Urushishi ruraza ruti: "Have se, murapfa ubusa rwose. Ni njyewe mugabo, njyewe warwanye na Nkuba nkamugira nkana, akarinda gutumiza inka zose, agatanga n'icyiru. Iyo yo ni iyanjye, ntatiburana nawe, n'amata ni ayanjye." Nuko urubanza rubura gica, ibyo ntazi birarwana biracika, n'amata birayamena. Haza umugabo biramuburanira, abigabanya inka zose. Ishwima n'ikibugo bifatanya inka imwe, urushishi ruhabwa inka rujyana n'icyiru. Ati: "Nyombya ni umutware wabahaye, ni umutware so yabahaye, umwubahe." Umugabo abikirana batyo. Sinjye wahira, hahira umugani. Mbega umugani wari uryoshye, mbega umugani wuzuyemo inama, wuzuyemo amasomo, wuzuyemo uko umuntu yakwitwara mu buzima. Isomo rya mbere rero twakura muri uyu mugani wa Rwabuze gica ni ukumenya ko Imana ikiriza mu kwiheba. Mwumvise inzira zose byaciyemo, ariko ku munota wa nyuma bikarangira ibyaba bigarutse, bikaza no kugira aho bishwana, ariko Imana ikohereza umuntu akabikiranura. Burya rero mu buzima, birya unyuramo, birya ucamo, birya ubona bikugoye, birya ubona bikubereye umutwaro, Imana irahari, iba ibifitiye igisubizo. Hamwe ubona bikomeye, binaniranye, jya kubona ukabona Imana iraserutse. Ngayo nguko rero, tujye twiringira Imana. Inama ya kabiri twakora muri uyu mugani ni ugushyira hamwe. Gushyira hamwe kw'ibi byo ntazi no kubaha umutware wabyo ishwima byatumye, ntabwo umutware wabyo ntabwo yari ishwima, yari inyombya, byatumye babasha kugera kuri ibyo bintu byose. Ni umugani nyine, ntabwo ibitagangurirwa byuriye ngo bizamuke bigere mu ijuru, ariko nyine ni umugani uganisha uko mu buzima abantu baramutse, abavandimwe bishyize hamwe, abantu runaka bishyize hamwe ku kintu runaka cyiza kizima, bakigeraho kandi ku rwego rushimishije. Inama ya nyuma twakura muri uyu mugani ni ukumenya ingaruka mbi z'amakimbirane. Amakimbirane arasenya, amakimbirane atandukanya abantu, amakimbirane azana igihombo, amakimbirane azana urwango, amakimbirane azana kwishishanya no gupfa ubusa bya hato na hato. Tubizibukire rero. Hano aya makimbirane yaravutse, bikagera binanirwa kumvikana: njyewe nakoze iki, njyewe nakoze, njyewe nakoze iki, bigeraho na ya mata byarwaniraga biyamennye, ibyo byose ntibikiyabonye, byari kugera aho nabyo bikicana. Ariko tuzibukire amakimbirane mu ngo, mu kazi, mu mashuri, aho twirirwa n'aho tugenda. Iyo tumaze kumva byose muri uyu mugani rero, byakusanyijwe kandi byandikwa na Musenyeri Aloys Bigirumwami ku Nyundo, gusohoka mu mwaka w'1971, bikaba mwabigezwaho nanjye Ibiganza by'Urubwiko, yashyiriwe Rwema rwa Rukeratabara, Imbonezamakuza rwa Bishema, Muganje w'Indeka ya Nyirimigabo, Nyundo inyonga abahinza, ishema ry'u Rwanda, rwabuze inka rwa Bizabigwi, ninjye Biheko by'Abatabazi. Ciao ciao.